Ariko se izi mbuto zanjye nazo rwose, niba atari kaningiro uzimaze n'inyoni cyangwa imbeba. Uriya mwana wanjye se ko mbona wagira ngo afite amaraso atari ay'abantu, umwana urya urusenda rwonyine. Nta kumiro rwose. Izi mbuto zanjye nazo zirampombeye rwose, zirampombeye. Niko ushaka ningiri we? Karame papa, karame papa kaningiri. Dore mbese. Ariko sha nta soni ufite, ntabwo mpora nkubuza kujya unyitaba uhagaze. Nabyibagiwe. Uraza ukahamagara hejuru nta soni. Niko sha. Karame. Ntabwo nigeze ndekera kuguha uburere. Arabumva. None se ubwo nagwaye bwagiye? Nabyibagiwe. Uba wabyibagiwe. Ariko se sha ubu ngubu ko nagiye ngerageza kukura ngo ndebe ko wazahinduka umugabo, ubona uzaba iki koko? Nzaba perezida. Uzaba perezida? Perezida w'iki se? W'abanyonzi. Wa wundi se ukuriye abanyonzi si umukire, se afite n'igare. Perezida w'abanyonzi. Perezida w'abanyonzi se abazwi n'abantu bangahe ku isi sha? Abanyonzi bose. Si we se abayobora? Si we abayobora? Harya ubundi abanyonzi ni bamwe banyonga abantu, ni abanyonga iki? Igare. Igare? Shamba rero nkubwire, nta kintu uzimarira. Umva rero shaka ningiri nkubwire mwana wanjye. Nubwo mba ndimo mera nk'ukubwira nabi, ariko ntabwo nkwanga wa mwana we. Ukwiye kure ukuntu wakwiminjiramo agafu, sibyo? Nibwo uzaca akenge. Papa, ibintu byo guca akenge ndabimenyereye. Nese ejo bundi sinacika ikariso y'umukobwa wari unsuzuguye anyiraseho twigana, narangiza nkaca n'ibigori by'abaturanyi byandi wumvaga bibye nkabigurisha nubwo ntabikubwiye. Nese urumva guca ntafitemo inararibonye, mfite inarariciye. Ibyo rwose ndaje agafuniko ntariminjiramo, ndaje ni nko guhumbya, ni nk'ako kanya nje nziminjiramo agafunca akenge papa, kandi do nzabikora. Kanini kandi papa kaningiri. Dore rero umunsi urakuze. Reba ukuntu wacana mu ziko, warike ka gafu kari hariya mu nkiki y'inzu. Ukarike, reka nanjye nirebe hariya munsi y'urugo ko agatabi kanjye keze. Papa, ariko papa nawe aranshuka rwose. Papa yajyaga atekereza neza, ariko kuri iyi nshuro atekereje nabi. Ese ko kano gafu gasigaye ari gakeya, akaba yangira inama yo kwiminjiramo agafu? Ninkari kanziminjiramo iki? Reka nze maze nkiminjiremo, ahubwo nkuremo kano gashati nkiminjiremo neza hose. Ndeko sasa niminjiremo agafu, ndaje ngende nshake n'akenge nako nkace.